Karibu randi. Muraho neza, mwiriwe. Muraho. Turaho turakomeye. Ni amahoro. Amahoro se kutugendereye amasa. Biraho nyine by'iki gihe. Ni karibu. Star. Umugabo wanjye rero nawe uhari yagiye mu karaka. Nizere ko yakuntumye ariko. Nyine ariko icy'ingenzi urakizi. Yari yambwiye ngo urumva ari buyazane nyine tufata tuyakuzanira nta kibazo. Uku kwezi ni ukwa kangahe? Uku kwezi ni ukwa kangahe? Tugiye kujya mu kwa gatatu. Ni ubwa kangahe nje hano? Ni kenshi ariko ni ukuri hangana. Amafaranga unyishyura nangahe ku kwezi? Nangahe? Akose nangahe? Wamba bari. Amezi abiri nashize? Amezi arashize. Amezi abiri nashize? Arashize pe. None se kamubaze. Iyi nzu ni yabaso ni yabandi. Iyi nzu ni yawe rwose. None se ino nzu turifatanyije? Ntabwo twifatanyije. Ntabwo twifatanyije. Icyo kintu urakizi ariko. Araza neza. Urakizi neza. Umugabo se arabizi ko iyo nzu atari iye. Arabizi neza. Arya mama agasinzira. Yambwiye ati aya nabimubwiye wohereka mpamagara. Nabimubwiye yambwiye ngo araza yaza. None se ubu kambabazi. Muziki inzu mbamo nanjye nyishyura. Ndabizi. Nese niba sijya ari urukundo mbakunda ngiye koko? Oya rwose nyine tugirira. Nese inzu turifatanyije. Warihanganye kenshi hano. Arayitwaye. Umva se. Umva wambabaye. Ino nzu ni y'ababyeyi ko ni yanjye. Sibyo bahaye? Nine ni wowe. Karamujya gukora ino nzu. Yanyica nuko twaye amashyi. Ubizi ukuntu yaba yaranyica. Mubwire ngo imashini azayisange iwanjye. Iminsi ibiri ndahita nyishyira ku isoko. Nyakuzanira. Ndahita nyishyira ku isoko. Akato. Mata ntayitware. Numvishe uvuze. Ahubwo ni abaturanyi pe. Bake. Umubwire ati nubwo azanyishyura. Wambabariye kuko iyo mashini ye n'uwitwa aranyica n'ukuri. Ibyo se babikura mu ki? Mubwire ati n'undi munsi ningaruka nzamusorana n'ibyo byose kandi imashini arayigurishije. Cyane vuba nta mpamvu. Ntabwo yamba. Wambabariye ko kwa mugabo. Wambabariye iwanjye nta televiziyo nta mashini agiraga. N'ubu wanze kugurisha mu minsi ibiri. Nubwo nayigurisha mu minsi ibiri. Ariko barumuna banjye na mushiki wanjye baba bararebye n'ako gafilimi basi. Ahubwo wambabariye ko. Wabwaga password. Oya nukuri ko. Urampa amafaranga yanjye. Umva nkubwire rero. Aho bigeze ubu nta no kwinginga. Urayamba cyane ago yamba. Basakira bufasha ya basi. Aya nangahe? Aya nangahe? Reba nanjye simbiza ariko nukuri. Oya buretse mbanze ndebe. Yakuri yanyica pe. Buretse ndebe. Wambabariye. Ushaka kundya mu mibare wowe? 10. Oya, ngiye kubara nk'abaswa kandi amafaranga twayatunze kera nubwo twake. 10, 20, 30, 40, 50, 55, 6. Ko ndeba ari kubura basi zani 34. Nyine basi basi nyine ihangane ayandi ndagushakira basi uzagaruka. Byari basi uzagaruka pe. Ejo nigo pe. Umva rero madamu twumvikane. Ningaruka. Singira telefone uri murayibona sinindwe imashini gusa ubutanza twara imashini na telefone byose cyane. Niba na ngombwa n'izindi nzazikorana byose. Akira ariko ubutaha ntabwo ubizi wowe nawe nzagutwara nzakwikorera. Wa mugabo uzankoresha amashyaka vamasenyi asa ahubwo bantu umugabo zibanga bantu amafaranga utanze uyakuye he yakuye he ahubwo uko yanyimye urambaziza. Hari ikitagaragaye. Iki kigaragaye. Akira mashini. Ndagenda we. Itaye no kunkubita. Ngenda kwishura. Uziko nayigukubitika ikanamanyagurika. Uziko nayigukubitika namanya. Zara tuyishyira n'ubundi niba ntacyo. Ako gasuzuguro kawe. Ndagenda ugasigara ucuruza hano mu rugo. Ncuruza iki? Wicuruza. Amafaranga utanze urinde shima. Amafaranga utanze inzu wihishe. Amafaranga utanze uyakuye he? Uyakuye. Aho nyakuye hose. Ariko se ubundi kunkijije umuruho. Ahubwo kora ahanga urakoze. Ko urakoze. Urakoze. Ahubwo reka nkubwire. Ahubwo bajye banyishyurira inzu. Ahubwo karaba ahubwo nge sinzongera. Kandi yicarire sha. Ahubwo bajya bibaza bishyura inzu aramaze. Bazajye banyishyurira inzu nanjye niyizira aha ngaha niryohereze. Sibyo se? Ayo nkorera nzajya nanjye njya kuyishyurira n'izindi z'ahandi. Bazishyura aha nanjye nzishyura ahandi. Bivuze ngo ujya kwishyura inzu abandi ahandi. Ngubu ariko ibaze kugira ninde wagwaye inshingano zanjye ubundi? Wowe nyishyurira. Ndakwishyuriye. None bari bagiye kukuniga ubutanza. Ubutana ngo nzaguhisha. Wabaye wabirekaga. Ubutasi nzaguhisha. Nushaka uzabireka. Ndakwishyuriye mukijije. Umishe. Urinda shima mugabo. Ndakwishyuriye inzu. Jyanda. Ungabanyeho akarindi. Ungabanyeho akarindi. Ungabanyeho akarindi. Hey, Kishim. Papa nawe. Meze bite se? Sawa neza neza se wowe. Urahaze? Hari umuntu nari ntegereje. Tegereje nde se? Hari umupira wanjye nari ntegereje agiye kuza mu kanya ntaribi. So ni wakagombye kuba uri mu rugo mwana? Ese ubu uri kujya? Ureba ufite amacupa ugize iki? Oya sha. Basi vayo nkujyane mu rugo se. Oya hari umuntu ntegereje. Tegereje nde nyine? Umuhanda aha ngaha mu bihuru Ushaka kumenya ibyanjye byose ari bro usigaye reba ndebe. Oya ntago ari. Oya reka sirika. Ntago ari ngombwa ngo umenye ibyanjye. Se bro wahinduka man. Cyamujye muto. Hinduka inzoga amatabi iki man wapi ntago ari sawa. Sibyo se? Ugomba guhinduka man. Ibyo bintu birakwica wangu. Have. Kunywa inzoga ntago ari icyaha ariko ntimukagendere ku. Ubu wanyweye zingahe kuva mu gitondo? Buretse wanyweye zingahe kuva mu gitondo? Ndekera ibyanjye. Ntago wanguriye. Wanyweye zingahe kuva mu gitondo? Ntago wanguriye. Oya tishimye. Wewe oya. Ngaho mani nimero za mushiki wawe. Uzagenda uzimwiyake. Ase. Mani nimero za mushiki wawe. Uzagenda uzimwiyake. Ntabwo ushaka kuzima se? Ibintu by'ibigambo muza ngo kunywa inzoga. Se nanjye w'iniga yawe nagira amagambo. Bana uzageza tuganire. Ko siyobewe ko nagutagamo. Ko nagutagamo uducupa n'iki? Ngaho mani nimero za mushiki wawe. Ngabanza nkaraga akantu. Wewe nzakugurira humura. Humura na Bralirwa nzayiguha. Ntago twemere ibyanza woje umbwira ngo sinkagira ute? Sukanywe nyinshi. Wanguriye nakinaga ngaho maka nimero za mushiki wawe. Banzongorera akantu nyine. Shanga ese ni wowe? Yewe. Uraho. Yego. Mesikari. Meze neza, ni karibu. None se ari maze igihe ntekereza kuza kubasura nkabura akanya. Ariko uyu munsi natekereje ati reka nze mbarebe uko mumeze hano hantu mwimukiye. Birumvikana dore imvura imaze iminsi igwa natwe tuba turi aho ngaho abasaza banjye dore baba bansize mu rugo njyenyine. Nuko nyine ariko twari turi aha. Ubuse mugabo yagiye natwishimire koko. Tuyishimire rwose sinakubeshya. Kandi aranze arananiranye. Sinakubeshya dore ibye ni inzoga n'itabi nta kintu. Yego ko mana. Ibi ni ibiki? N'itabi asigaye arinywa se? Cyane. Ngo iki? Mugabo we yari yagiye kwishyuza wa muntu twari. Mugabo we yaraje tugafata umwanzuro twishima aratunaniye. Niba tuzamujyana mu nzererezi, niba tuzamujyana muri iwawa. Arananiranye pe. Umwana ungana kuriya harajya mu biyobyabwenge kuko ngo bigende gute? Kabona mama wanyu yabasize yamusize ari mutoya. Mama wanyu ko yagiraga urukundo, mama wanyu ko yakundaga abantu, umwamanyi ibiyobyabwenge ko atabikundaga, ibi ni ibiki? Nanjye ntabwo mbizi dore yarananiranye. Ni ukwicara nk'umuryango. Ibi ni ibiki? Maze igihe rero mbitekereza nkabura umwanya wose. Mugabo araje. Urashanga. Muraho. Umeze mutese? Ni amahoro. Ntagusuye. Nabasuye. Maze igihe mbitekereza. Kugira nyogosenye ni byiza. Ndabona inyama zimaze kuza ariko. Amba nawe. Aho zombi byari bimeze nabi. Mushiki wanjye se yakwakiriye? Yanyakiriye. Yanyakiriye pe. Mumeze mute se? Sha twari turaho. Twari kuvuga amakuru yatwishimire mbona utunaniye ibi ni biki? Keretse uramushakira Toronovisi akajya mushinguramo amenyo kuko arananiye. Keretse wamushakira keretse nkamujyana kwa Kabuga. Turamufatira umwanzuro ibi ntago byavamo. Ariko twe tumeze neza natwe ubona ko uko biri nari nka cyane. Ntago ari kimwe pe. None se hari abantu twasize mu nzu se ubwo bakwishura neza bimeze bite? Narimbaciyemo kabiri mu kanya. Kano kanya aka kanya niho nimo ndabo. Nababuze. Bambaye kimwe cya kabiri kandi urumva bamazemo amezi abiri. Ariko nyine ndababwiye ngo ningaruka nzagira nzatwara ibyo mu nzu sinzabagira sinzabahereza kuko yo kwa 50,000 na bingahe na bitatu ngo urumva ntago nako batagize ariko ntako batagize amafaranga muri no minsi yarabuze nkimo gwarizaho ariko si imyenda yari ine imyenda nimeze gute abasore basigaye bakemuka ku matako dore yeze imi ntago nzishaka tutakirya hari haruguru se baramurebaga se ntabwo azagoba muri ino minsi ko basigaye bazitwarira mu ariko se muramfatira wowe nawe muramfatira oya imyenda nge ntago nyishaka niyo mu rugo oya nsigaye ndararwana nabo hano ku muharuro kandi mbere amatako bayanitse ku gasozi yabura ntibageraga reka da oya imyenda ntago nyishaka nanjye nsigaye mfite abakwe b'ijoro ariko nabo nshaka kubahagurukira bamwe ba nijoro nijoro baba bari hano ndimo ndamurwana kugira atazambera nka yambaye imyenda mbega imyenda ariko arimo arambeshyira shangazi ariko byo rero nubwo bwose tuba twivugira gutya nanjye nuko ari igishiki cyanjye tudure ariko nyine tugomba kugira ntabwo nyine ndenganya abasore bajya amaso ararya nk'inda ikaburara kuko nese ubu yagenda ameze gutya nicyamugubanura n'umuntu. Oya imyenda ntabwo agomba kuyambara ajye nawe yiha agaciro reka muri iyi minsi. Ariko wenda ari mu rugo. Abasore b'iki gihe barakaze bari hanze aha basigaye bazitwarira. Ariko burya ibiryo biriho barabirya. Ntabwo bivuze nawe ugomba kumugira inama nka musaza. Ariko nyine ngomba kumugira inama ariko nawe arera se umuntu imyaka afite Toto ririmo riratemba kubera ku mafaranga tukiri mu nzu yacu. Oya hano ntari ugomba kuhaba. Ese ko mubona papa wanyu. Inote ya senga nubwo myizanye. Ugiye gutumiza agafuka k'umuceri, agafuka k'akawunga. Urumva? Wenda n'utuvuta nka litiro nk'eshatu. Itoto niho rutemba ibundo hariya dore sinakubwira. Oya nibyo. Cyane. Oya ugomba kubihaha nibyo. Nshaka no kujya mugura utuvuta. Utuvuta ariko imyenda ntago nyishaka wenda bazanzanira inka nk'eshatu aho ngaho kuko niyo uzaba se none se ko umusaza wanjye nanjye yagiye ari we papa wanyu oya sharane yateye igihomora ari papa ariko nyine nakundi yabanga umubyeyi nubwo aba ari umubyeyi nako twabigenza ariko hano se mumeze mute aha se mubanye n'abaturanyi neza aha ni sawa jya gushakisha tukarya bikagenda neza urumva mbese urebye ntako Imana itarimo irabigenza kubera Imana urumva twabaga mu nzu ikodeshwa ari amafaranga 50,000 ku kwezi nimba turi gufata 50 andi tukayakoresha utundi tuntu duke duke urumva ntabwo twahisha yose oya nshaka uburyo nazamushingira akantu agacuruza ngomba gushingamo n'akantu agacuruza akajya ashakisha iryo shuri yajya kwiga akajya acuruza avuye ku ishuri mu buryo bwo gushaka ubuzima ubwo rero no gushaka n'uburyo tuyishimiye asubira ku ishuri ariko rero byararangiye ariko nimba ari ukumushakira iki oya tuzamugura bizemera nta mwana keretse tujyanye n'ababyeyi uko bamufasha keretse tugiye kumunaguza oya kuko tutamunaguje byo ntibyashoboka niko ntanahamusanze aba yari ahari ubu arimo arahari ntabwo umwana ubyina nakeka uko bamufashe niko umwana akura buriya rero ariko ugomba kujya umwegera nka mukuru we ukamugira n'inama mu gihe ntahari buriya rero hari ikintu mutazi nyine ni mukuru we ahubwo mbona azankubita aho buzakira si yo nyivuga na papa niyavugaga ngo niwe uravuga ibiyobyabwenge se abanywa amatabi izi nzoga umwana ukiri mutoya nibaza aho abikora bikanshobera kandi azi ko itabi ritakemewe n'ibiyobyabwenge. Shange rwose ndabona ari ukumufatira icyemezo, ahubwo njye nuko famille yanjye mbona nazi ibyayo, ibintu by'imiryango by'iki gihe byagoranye, nakamushyize mu muryango hasi nkamwicaza. N'ubundi niko tuzabigenza kugira ngo ndebe ko bamumfasha, kuko niko tuzabigenza tutamufatiranye bikiri hasi, bigeze hejuru yazana tubona niko tuzabigenza. Dufite ubuyobozi bwiza, ntabwo tuyishime yatunanira. Amata ntakemewe, dore ngaha hondi haracyari umwana, ubwo se yatunanira ute? Dufite n'ubuyobozi bwiza. Yarabananiye da. Oya tugomba kumuhagurukira. Kamereze mwana, kamereze. Nakubwiye ngo banzungurira akantu, banzunemo ariko. Gusa wowe ibyawe byose ni ukugutamo. Umura ibyawe byose ni ukugutamo, nzagutamo nyuma wowe manzi umereze nimero za mushiki wawe. Mereza nimero za sita wawe. Akira uzishiramo ngewe mba nyarayo. Humura nkugurira icyuma. Manzi gushiramo ariko. Banzo kaza. Aho gushiramo uri kunywa ahubwo. Akira. Ureba ubaye umuvandimwe musa. Zana nimero ugabanye. Witonze nzireba. 0 7 kangahe? Reba nimero vuba. Cya witonze hari icyo tujya dupfa. Icyuma cyawe sinyikuguriye, ngaho gira vuba. Etse ko zizana kwica. 0 7 0 7. Usigaye uhuma n'amaso, ubundi warekeye aho inzoga. 0 7 9. 2 0 7 9. Nuko numva noneho n'ururimi rwanze. 0 7 9. Uretse kunywa umanza wanjye. 0 7 9. 29. 80 87. 3 3 7. 3 3 7. Sawa. Sawa ariko ugabanye. Sibyo? None usigaye no guhaguruka byanze. Twishimye kabisa, sinzi ukuntu nzakugezaho. Kuba utavuga cyane ukaba ucecetse cyane bimeze bite? Mvuga nuko muba mwaganiriye mwenyine we na musaza wanjye nge mwamburijemo. Rero utu dusore two muri ino minsi tubiba turi kugutesha umutwe. Oya nta dusore na Imana nyirasenge numva ngo ba nyirasenge bajya bahana abakobwa. Nge ndamuyamye rwose ambabarire. Ndabona baguhamagaye muko. Ndabona bamamagaye. Ese ugiye kwitabira he? Garukira aho ngaho. Garuka, ndavuze ngo garuka. Ese muritabira ahandi? Uri ndi guhamagara. Nta kibazo kanitabira. Itaba ninde? Allo? Keti bimeze bite? Shiro parere mbomo. Ndi mu rugo. Mwamumeze mutese? Turaho. Wabyumvise? Wowe ninde? Biragenda naribi. Biragenda. Wowe ninde? Wowe ninde? Urinde wowe? Urinde wowe urinde. Meze bite mugabo? Urinde ndeshaka urinde wowe. Ntago ndi kuko ninde? Reba muri phone right tubone. Ndabona nimero 07825. Ntago nzi uri. Ni urinde wowe? Robert. None ko nda nimero zitanditseho kandi nzi ko tuziranye mu rugo. Robert man nuko nari nkoresheje indi nimero. Nkaba rero buransigaye mbakeka namwe nubwo uri umuvandimwe. Ubwo se uwo muntu nuwe? Umujama inshuti yacu ararugure kwa se. Wamenya se amushakira. Sha. Mubaze icyo amushakira. Shyamba si iri shyamba ntago ari ryeru. Aya humura. Sha ntari we bro kubwo akira muvugane. Ahubwo se? Nagira ngo mumubaze amakuru yatishimiye ko duhuye yatsinze byabaye. Ahota. Uriya se? Sha usibye Imana yonyine ariko nshaka. Muhuriye se? Muhuriye ruguru hahandi ruguru y'iwanyu. Yasinze? Cyane. Ibi ni biki? Nuko yabaye ko mbona tunanira. Yumunzanira se? Nese ubwo wamutuzaniye. Oui. Ahubwo sinzi ko ari bugere mu rugo. Ngaho mana yanjye. Umusezeye cyese cyangwa umusize ahagaze? Nari muhagurukiye yambwiye ko atashe ariko. None se ubwo nabonye ameze ubanza ari gukate. Yicaye kuki se? Ngo hari umuntu ategereje. Nawe se yasigaye ari indaya? Ntabwo mbizi ibye. Ubwo nyine niwe yambise naka nimero za mushiki wawe. Kugira ngo nyine mbahamagare dore kubera ko Ko natwapishije iyawe nayo nari. Ariko araba izo nimero araba atari ibindi uzishakira, ndabona nazi ibyo ari byo. Humura ndashaka kuguha amakuru yatwishimira uko ameze hato utaza no amakuru yatwishimira. Kutamwatse nimero zanjye mukuru we ukamwaka za mushiki. Izawe nazi mwataramanza risasa. Mbanje namubesha kugira ngo wame za mushiki wawe. Wabwihoreye ko yari no kunsaba n'izindi nzoga. None se waturebeye ahantu ari tukaza kumureba koko ko mbona uyu mwana tunaniye. Murazamuka urabona ku muhanda ruguru. Hahandi utambika muri ka gahanda nyine kujya kuri kaburimbo. Uriya mwana we nukuba wagiye ariko ngiye bose mbabara uturebere ahantu uriya mwana nukumwicaza wenda tumujyane nukuri uyu mwana aratunaniye. Usizemo inkoni mu minsi ya mbere yahita agenda none turebere reka nze. No kumushakira igiti cyatumushakira inzego zimukurikira. Sawa mugabo tugende kureba uyu mwana. Tujye kumureba. Tujye kumureba tuyishimire ngenda ndabona ibye rwose nawe agiye kunkoza isoni. Usenza ibi bintu tuzabigenza gute? Akaga ni isosi ni narangisha. Njye rero ubu ntabwo nta kintu naba maze nk'umubyeyi. Tujye kumureba. Ariko bimeze. Hano kujya kumureba. Hano kujya kumureba. Cya. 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 Cya.